aha rero mpagaze nkuko nahoze mbisobanura habaye icyicaro cya Chari Combined Mobile Force yayoborwaga na Fandeta de Gashumba iyi butaro yakomeje kuba ibirindiro bya Chari nyuma y'uko izindi forces zose zafashe ibyerekezo bitandukanye by'igihugu icyerekezo cyo hagati cyamanukiraga za Rutare mu cyahoze ari Kigali ngari n'umujyi wa Kigali hanyuma izindi forces zifata icyerekezo cy'iburengerazuba bw'amajyaruguru ari nayo iyi Chari yakomeje guhangana n'ibitero by'umwanzi byashakaga kunyura muri iyi nzira ya Butaro kugira ngo bigaruke mu birindiro bya RPF muri Byumba n'ahandi kubera ko bari bazi ko forces za RPF zamanutse zerekeza ya nzira navuze ya Kigali ngari n'umujyi wa Kigali bakavuga ko baramutse baciye aha bakamenera muri Chari bashobora gusubira mu birindiro bya RPF bakayituruka inyuma bagashobora guhangana nayo rero muri 94 itegeko ryo guhagarika genocide no kurokora abicwaga ritanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo za RPF Major General Paul Kagame itegeko ryari kiriya guhagarika genocide murokora abicwaga hanyuma munasenya ibirindiro by'umwanzi rinagamije kuzabona genocide ikorerwa abatutsi yahagaritswe guverinoma ikora ubwicanyi yakuweho amahoro yagarutse Chari nayo ntago yatanzwe kimwe n'izindi forces zose za RPA nayo yarahagurutse itangira kwataka ibice bitandukanye bya Ruhengeri birimo nkuko nahoze mbirondora igice cya za Kinigi Nyange na Cyumve no hejuru mu misozi ya za Rugano n'ubundi Gahinga na Sabyinyo no mu bice bitandukanye by'icyahoze ari commune Nkumba no mu bihe bitandukanye igende hataka ariko hanini imeze nkaho ari fixing force cyangwa force ikomeza kurinda no kubuza inzirabwoba cyangwa ingabo za leta kuba zashobora kumenera muri uyu mukandara zikaba zasubira mu birindiro bya RP zikayituruka inyuma rero nyuma y'itariki enye z'ukwezi kwa karindwi muri 94 ubwo umujyi wa Kigali wari umaze kubohorwa na genocide imaze guhagarikwa mu gihugu forces za RP mu cyiciro cya gatatu zafashe icyemezo cyo guhashya umwanzi kugira ngo asoke hanze y'igihugu aha niho rero iyi Chari nayo yatsimbuye n'imbaraga nyinshi itera Ruhengeri inanayikuramo ikomezamo mu bigo bya gisirikare nka za Mukamira na Bigogwe ndetse ifungira Rubavu isohora umwanzi hanze y'igihugu ifatanyije n'izindi forces zarimo 9th na 7th kuri icyo gihe zari zahaye inshingano yo guhashya umwanzi mu byitwaga pursuit kugeza asotse hanze y'igihugu ndetse banakomeza gufunga aha turi ni Butaro murenge wa Butaro ahahoze commune ya Butaro kuva mu myaka yashize akaba hari n'icyicaro cya batayo ya Chari kuri icyo gihe cy'urugamba rwo kubohora igihugu akaba ari na site ya 27 muri site 30 zigize uyu muhora w'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu mu cyiciro cyayo cya mbere cya kabiri ni cya gatatu ndetse ni cya kane butariragaruka kubera ko kuva muri 90 nyuma y'uko forces za RPA zi withdrawing ziva mu gice cy'umutara cyangwa mu gice cy'iburasirazuba kuri icyo gihe nkuko twagiye tubigarukaho mu nzira zitandukanye bagiye bakoresha bahagurutse mu gice cy'umurenge wa Musheri bakambukira mu murenge wa Rwemasha bagaca Tabagwe bagaca Karama bagaca Kiyombe bakazamuka bagaca mu bice bya za Kaniga bakamanuka Rubaya bakazamuka Bungwe bakava Bungwe bakajya Kivuye bakava Kivuye bakaza muri iki gice cya Butaro bakomezamo za Nyamicucu na Runaba bakazamuka binjira mu marembo mu Rugano icyo gihe rero n'ubundi Butaro muri 90 yarwaniwemo bwa mbere rugamba rugitangira muri 91 rero nabwo Butaro bagiye bayigarukamo kenshi cyane kubera ko ibitero shuma byagendaga bituruka mu gice cy'urugano byanyuraga muri Butara hangaha cyangwa bikagenda bigana mu Ruhengeri n'ubundi mu mirenge ya za Nyange Cyumve ndetse n'igice cya Kinigi byakomezaga kugaruka ariko bikanagaruka bagaca hangaha mu buryo butoya nk'uko bakomezaga no gukora ibitero bitandukanye mu gice cya Byumba ndetse na Kagera muri 92 rero nk'uko nabigarutseho igitero Kigali Major General Paul Kagame yagabye cyo kwagura icyaragataka gato yakari gaherereye mu gasantimetero igitero hanini cyari offensive kubera ko mbere barwanaga kenshi mu gasantimetero basa naho barinze ariko bakanataka kugera ubwo basohotsemo noneho bagatangira gutera ibirindiro by'umwanzi bakabikuramo byagaragaraga ko imbaraga zihari izi rero nazo zatumye bafata icyemezo cyo gutera Byumba nyuma yo gutera Byumba rero muri 92 bayikuyemo nk'umujyi ndetse
zose za RPA zikomezamo gukuramo imisozi yari iri muri Byumba nkuko nakomeje kubigarukaho imisozi yari irimo igice cyazabungwe n'ubundi Cyumba igice cy'Amanyagiro Mukono Mukarange Kaniga Murindi Rushaki na Bwisige byagiye bivamo mu bihe bitandukanye bimaze kuvamo rero umukandara wa Byumba uhuzwa n'umukandara w'igice cy'Umutara ndetse ni n'uyu mukandara wari uri muri iki gice cy'Amajyaruguru cyane cyane muri iki gice cya Butaro n'ubundi hari komine Butaro y'icyo gihe ndetse na nyuma yaho hagiye haba ibitero bitandukanye nyuma yaho n'ibice biri imbere gatoya ya Butaro nabyo byari bimaze gushyirwa mu butaka bwa rubwa RPA noneho Butaro ifunga uyu mukandara iraheza guhera mu gice cy'Amajyaruguru kugaruka mu gice cy'Iburasirazuba nkuko nagiye mbirondora ibi byaheraga Mutara ukajya Byumba ukajya muri iki gice cy'Amajyaruguru ariko nanone wakwinjira mu rwego rw'imisozi ugahera mu cyo twita Tabagwe y'ubu ukava Tabagwe ukajya Karama ukava Karama ukajya Muhambo ukava Muhambo ukajya mu gice cya Kiyombe na Cyondo ukava Cyondo ukajya Rushaki ukava Rushaki ugafunga Mukarange ukazamuka Cyumba na Manyagiro ukajya Bungwe ukazamuka Kivuye na Miyove hanyuma ukinjira muri iki gice cya Runaba ukazamuka werekeza mu gice cy'Urugano kuri icyo gihe aha rero mpagaze nkuko nahoze mbisobanura habaye icyicaro cya Cari Combined Mobile Force yayoborwaga na Fandeta De Gashumba mu bihe bitandukanye navuze ko yagiye isimburanwa na 59 mu bihe bitandukanye hari giye 59 yabagaha hanyuma Cari kaba muri Runaba ikongera ikagaruka aha so muri 92 rero na kabiri nyuma ya formation ndetse n'icyenda gatatu cyane cyane nyuma y'igitero cya Rowiti Cari niyo yakomeje cooperatingira cyangwa gukorera aha kuri iyi commune Butaro yarahagize icyicaro cyayo ndetse no mu gihe cyo gutanga itegeko ryo guhagarika genocide no kurokora abicwaga iyi Butaro yakomeje kuba ibirindiro bya Cari nyuma y'uko izindi forces zose zafashe ibyerekezo bitandukanye by'igihugu icyerekezo cyo hagati cyamanukiraga za Rutare mu cyahoze ari Kigali ngari n'umujyi wa Kigali hanyuma izindi forces zifata icyerekezo cy'iburengerazuba bw'Amajyaruguru ari nayo iyi Cari yakomeje guhangana n'ibitero by'umwanzi byashakaga kunyura muri iyi nzira ya Butaro kugira ngo bigaruke mu birindiro bya RPF muri Byumba n'ahandi kubera ko bari bazi ko forces za RPF zamanutse zerekeza yanzira navuze ya Kigali ngari n'umujyi wa Kigali bakavuga ko baramutse baciye aha bakamenera muri Cari bashobora gusubira mu birindiro bya RPF bakayituruka inyuma bagashobora guhangana nayo rero muri 94 itegeko ryo guhagarika genocide no kurokora abicwaga ritanzwe n'umugaba mukuru w'ingabo za RPF General Paul Kagame itegeko ryari kiriya guhagarika genocide murokora abicwaga hanyuma munasenya ibirindiro by'umwanzi rinagamije kuzabona genocide ikorerwa abatutsi yahagaritswe guverinoma ikora ubwicanyi yakuweho amahoro yagarutse Cari nayo ntago yatanzwe kimwe n'izindi forces zose za RPA nayo yarahagurutse itangira kwataka ibice bitandukanye bya Ruhengeri birimo nkuko nahoze mbirondora igice cya za Kinigi Nyange na Cyumve no hejuru mu misozi ya za Rugano n'ubundi Gahinga na Sabyinyo no mu bice bitandukanye by'icyahoze ari commune Nkumba no mu bihe bitandukanye igende hataka ariko hanini meze nkaho ari fixing force cyangwa force ikomeza kurinda no kubuza inzirabwoba cyangwa ingabo za leta kuba zashobora kumenera muri uyu mukandara zikaba zasubira mu birindiro bya RPA zikayituruka inyuma rero nyuma y'itariki enye z'ukwezi kwa karindwi muri 94 ubwo umujyi wa Kigali wari umaze kubohorwa na genocide imaze guhagarikwa mu gihugu forces za RPA mu cyiciro cya gatatu zafashe icyemezo cyo guhashya umwanzi kugira ngo asoke hanze y'igihugu aha niho rero iyi Cari nayo yatsimbuye n'imbaraga nyinshi itera Ruhengeri inanayikuramo ikomezamo mu bigo bya gisirikare nka za Mukamira na Bigogwe ndetse ifungira Rubavu isohora umwanzi hanze y'igihugu ifatanyije n'izindi forces zarimo 9th na 7th kuri icyo gihe zari zahaye inshingano yo guhashya umwanzi mu byitwaga pursuit kugeza asotse hanze y'igihugu ndetse banakomeza gufunga wa Warizon Turquoise ikindi nuko ubu ngubu aha hari commune hari ibitaro n'ubundi bivura kanseri ariko akaba na kaminuza n'ubundi yigisha ibijyanye n'ubwo buvuzi akaba ari nabyo bitaro byonyine bihari mu gihugu cyacu bivura iyi ndwara aho abantu bashobora kuza kuhivuriza bakabona ubu buvuzi ariko nanone n'ibikorwa remezo bindi bitandukanye birimo iyo kaminuza akaba n'ibi bitaro ni igisobanuro cyo kwibohoranya ko kubera ko aha hari iyo commune gusa ubiyuhagenda
icyenda unahabona ubuzima abaturage bakora bameze neza ndetse no mu gihe gitoya hazaba umuhanda uhuza Butaro na Base kandi wa kaburimbo. Aha rero niho dusoreze site yacu ya 26 tubararikira kuzakurikirana site ya 27 aho tuzasura urugano. Urugano narwo rufite amateka akomeye cyane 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 mu kwisuganya kw'ingabo za RPF, gutera Ruhengeri, gushingwa kwa Radio Muhabura ndetse no gutangira kwigisha no kongera gusobanura kwa Fande PC cyangwa Meja General Paul Kagame nyuma yuko yarasabye ingabo ze ko zisuganya. Tuzabona byinshi ku bijyanye n'urugano ubwo tuzaba dusuye site yacu ya 27.